Muraho neza abakunzi bacu barabadukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitujye kuba tuzakorera rimwe duhite dutsinda. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa? Ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwa mu kizami cyawe ukabona ibibazo 8 biragarutse, ukabona ibibazo 9 biragarutse. Rero kugira ngo ugeze mu kizami ukorere rimwe utsira ikintu ubusabwa no kubonera ku gihe kino kizami kiba cyakozwe. Rero kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe, mbere y'uko ureba ino video ujya aho hantu hasi handitse subscribe ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda ikintu cyose kiraho aba ari icyagufasha kujya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizami kiba kimaze gukorwa kano kanya, yaba ari amasomo ngenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, cyaba kiriya kibazo nkunda gupostinga kiba kiri gukunda kuza mu bizame, kiri gukunda kuza cyane. Rero kugira ibyo byose ujye uhita ubibonera ku gihe mbere y'uko ureba ino video, jya aho hantu handitse subscribe ukahakanda. Ikintu cyose kiza aba ari icyagufasha kujya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda. Ariko mbibutsa ko code ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandiki cyangwa uduhamagare kuri 078 935 16 ngufashe kubona code mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online uri kure bitagukunda ngo uze twigane mu shuri, tuba twakwigisha aho waba uri hose mu gihugu. Murabizi haje ikoranabuhanga, tuba twakwigisha aho waba uri hose mu gihugu kandi wagerwa ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, twandike cyangwa uduhamagare kuri 078 935 16 tugufashe kwiga tugendeye ku bibazo bikunda kuza, tugendeye ku masomo yagufasha kumva neza bino bizami biba byakozwe, bino bibazo babaza. Wagerwa ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare kuri izo nimero tubibafashemo. Ndakeka ko mwamaze gufata udupapuro rero, ndakeka ko mwamaze gufata udukaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kibaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa gifite ishusho isute, gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara ariko bicishije mu buronko utukura. Kino cyapa gisobanura iki? Hano ibisubizo bine baba baduhaye, urahitamo igisubizo cy'ukuri kimwe ucyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira mwa kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Ubu urasanga uyu munsi barakunda kubazamo ibibazo byinshi, niyo mpamvu ari ingenzi kugikosora mbere y'uko ujya gukora ikizami. Aravuga ngo birabujijwe guhindukira, mbega ngo birabujijwe gusubira inyuma, seka ngo umuhanda unyerera imbere, deka ngo ntibyemewe kugendera mu byerekezo byombi. Ese kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Iyo video namaze kuyakoreraho ibyapa byo ku mihanda amoko 5 yabyo, genda uyirebe kugira ngo nujye ugira kwa bino bibazo byerekeye ku byapa byere kujya bikugora. Kino cyapa gisobanura iki? Ndizera ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko wamaze kucyandika ku papuro. Ubonye ngiye kukivuga utari wamara kugihitamo, uhagaritse video kugira ngo wizere neza ko amanota ugize ariyo wari kugira mwa kino kizame iyo aba ari wowe uba maze kugikora. Rero hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, birabujijwe guhindukira. Urabona ko wari uri kuzamuka, bino byapa bakunda kubishyiraho cyane cyane nka hino mihanda ya hano i Kigali. Ndakeka ko mukunda kubibona bino byapa, gasanga wenda kwa kundi imihanda ibiri bijya mu cyerekezo kimwe, gasanga mu muhanda hagati harimo jaride, ariko hari nk'ahantu nk'umumotari ashobora guhita yakatira agahita asa nk'usubira inyuma. Rero iyo bitemewe bashyiraho kino cyapa kikubuza ko ubujijwe guhindukira. Niyo mpamvu hano duhisemo A, niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Ndizera ko ramuzwe guhitamo rero A, ndizera ko ramuzwe kuyandika ku papuro. Utari wahisemo ibibazo biragaruka. Niyo mpamvu dukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa. Ndizera ko kiramutse kigarutse mu kizami urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo imbibi ziri ku mpera z'ubwihukirwa bw'abanyamaguru kandi ziri mu muhanda, kimwe n'imbibi n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda nta muvundo, zisigwa irangi ry'ibara rikurikira. Izi mbibi ziri ku mpera z'ubwihukirwa bw'abanyamaguru kandi ziri mu muhanda, kimwe n'izindi mbibi zikoreshwa n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda, bande abayobozi b'ibinyabiziga cyangwa n'abandi bari gukoresha umuhanda, zo zigomba gusigwa rero irangi ry'ibara rikurikira. Irihe bara? Aravuga ngo irangi ry'umuhondo ngarurarumuri, beka ngo irangi ry'umweru ngarurarumuri, seka ngo irangi risa n'icunga rishije ngarurarumuri, deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Birumvikana iyo bavuze ngo irangi ngarurarumuri ntabwo irangi ryaka,
ariko iyo urumuri rw'ikinyabiziga rwawe rukubise kwa rino rangi rihita riba nk'iryatse, rigahita risa nk'iriri kugarura urumuri. Niyo mpamvu baryita irangi ngarurarumuri. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko maze guhita igiso cy'ukuri, ndizera ko maze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni A, irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. Irangi ntiryaka, ariko urumuri rw'ikinyabiziga rwawe nirukubita kwa rino rangi rizahita risa nkaho ryatse. Ndakeka ko mujya mubibona mukabona nk'ahantu nta matara yo ku muhanda ahari, ariko waba utwaye ikinyabiziga cyawe ukabona nk'icyapa kiri ahantu, urumuri rw'ikinyabiziga rwawe rwakubita kuri icyo cyapa ukabona gisa nkaho cyatse, kiba gikoze ku buryo ngarurarumuri. Rero na rino rangi niko riba rikoze. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba urose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789 935 16 26 ngufashe kubona kode mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online uri kure bitagukunda ngo uze twigane mu ishuri, turakwigisha aho waba urose mu gihugu kandi wazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Mwere kujya murindira kumanza mwajya mu kizame ngo mukore ngo murebe ko muratsindwa ngo mubone kutugana, ahubwo jya utugana mbere tukwigishe ugende wizeye neza ko ugiye kuyizana. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare kuri izo nimero 0789 935 16 26 twufashe kubona kode, tugufashe kwiga mu buryo bwa online aho waba urose mu gihugu. Dukomeje n'ikibazo gikurikiyeho, ni ikibazo cya gatatu. Kirabaza ngo kugira ngo ikinyabiziga kiva ahantu hari urwondo cyangwa hanyerera bidasanzwe hashobora gukoreshwa uburyo bukurikira. Ubuhe buryo? Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo icy'ukuri rero ucyandika ku papuro. Aravuga ngo inziga zishobora gushyirwaho udushyundu. B kakubwira ngo inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ikaba ari igiso cy'ukuri, inziga zishobora gushyirwaho udushyundu, na B ikaba ari igiso cy'ukuri, inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri, mu gihe D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20 mwa kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Ndizera ko amaze guhita igiso cy'ukuri hano, ndizera ko amaze kucyandika ku papuro. Igiso cy'ukuri rero nta kindi ni B, inziga ishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. Cyane cyane nk'abantu bakunda gutembera nko mu cyaro, hari igihe ugera ahantu ugasanga hari urwondo. Ikinyabiziga cyawe rero iyo cyahezemo kirimo mugomba gukoresha, muba mugomba gufata iminyururu mukazirika ku nziga z'ikinyabiziga. Inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. Ndizera ko ramaze guhitamo B, ndizera ko ramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya kane. Kirabaza ngo itegereze neza, kirabaza ngo ubugari bwa romoroki ikuruwe n'igare cyangwa velomoteri ni burenze ibipimo bikurikira. Ibihe bipimo? Hano ibisubizo bine baba baduhaye, hitamo icy'ukuri kimwe ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20 mwa kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. A iravuga ngo santimetero 25, B ngo santimetero 125, C ngo santimetero 45, D kakubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Bibutsa ko kino kibazo bagiye kukigwa mu bundi buryo, bashobora gufata zino santimetero bakazishyira muri metero, bakavuga ngo A metero 0.25, B metero 1.25, C metero 0.45. Niba kibaza mu ubwo buryo nabwo ntibizakubera imbogamizi. Ikintu bazaba bakoze ni kimwe, bazaba bahinduye ingero gusa. Ariko ubonye hari ikintu kiri kugora uri gosora kino kizame, ucyandika muri comment zanyu zose ndazisoma, nkazakibategurira nkagikurikizaho. Murabizi ibintu byose dukora bari byo kugira ngo ujye mu kizame ukore rimwe uhita utsinda. W'ikintu busabwa kujya gukora rimwe uhita utsinda ntabwo bigoye. Ujya aho hantu hasi handitse subscribe ukahakanda. Ikintu cyose nkiraho aba ari cyagufasha kujya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Ndizera ko hano umaze guhita igiso cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku papuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya gatanu. Kirabaza ngo ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegereza abantu mu nzira nyabagendwa ishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira. Rishyirwaho ku buhe buryo? Tegereze neza mwa bino bisubizo bine baduhaye.
usubizanye ubwitonzi. Aravuga ngo ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga. Mbega kuvuga ngo ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso. Se ngo ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma. Mbega ngo A na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona ikibazo cy'ukuri cyanya ari ikihe? Mbibutsa ko ibibazo biragaruka, ikibazo cyose dukosoye iyo ugifata nkaho nugerwaho urabona cyagarutse. Niyo mpamvu ugomba kukivaho ugikoze. Wabona kikunaniye ukareba ko kiramutse kigarutse mu kizamuri bukore mu kanya urahita ugikora, kuko murabizi bino bibazo biragaruka. Wakosora kino kizame kimwe kikozwe, wagerwaho mu kizame cyawe ukabona ibibazo 8 byo mwa kino kizame kimwe wakoze biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizame ukore rimwe uhita utsinda, ikintu ubusabwa ni ukubonera ku gihe kino kizame kiba cyakozwe, cyane cyane kino cyakozwe ari icya mbere mu gitondo. Usanga uwo munsi barakunda kubazamo ibibazo byinshi. Hano ndizera ko amaze guhita ikibazo cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku papuro. Hari ikibazo cy'ukuri nta kindi, ni A, ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga. Ese uramaze guhitamo A, ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga? Ese uramaze kuyandika ku papuro utari wahisemo? Ndizera ko kiramutse kije mu kizame uri bukore wahita ugikora. Ikibazo cya gatandatu kibabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa kirimo ubwoko bw'ibyapa byo ku mihanda wowe turi gukosorana kino kizame kiba kimaze gukorwa? Kino cyapa kirimo ubwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bitegeka, birangwa no kuba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kino cyapa gisobanura iki? Hano hari ibisubizo bine baduha, hitamo icy'ukuri kimwe ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo kunyuranaho bikorerwa iburyo gusa. Mbega ngo umuhanda uyoberejwe iburyo. Se ngo kata iburyo gusa. Mbega ngo umuhanda munini urasukira ibumoso. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi, igiso cy'ukuri ucyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uraza kugera kuri 20. Ariko iyo video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda ni ingenzi kuba wagenda ukayireba. Namaze kuyakorera kuri YouTube channel yanyu, genda uyirebe kugira ngo nugera kwa bino bibazo byerekeye ku byapa byere kujya bikugora. Ibyapa bakunda kubibaza haba mu buryo bw'amashusho cyangwa mu buryo bw'amagambo. Niyo mpamvu ari byiza kureba iriya video nabakoreye kunikoze ni icyapa, busobanuro bwacyo ndetse n'ibibazo bagenda babazaho bino bibazo. Ibyinshi wabisanga mu iyo video, genda uyirebe kugira ngo nugera kwa bino bibazo byere kujya bikugora. Kino cyapa gisobanura iki? Rero kino cyapa gisobanura ari cyo cy'ukuri nta kindi, ni se kata iburyo gusa. Urabona ko kirimo ifreshi ikwereka ko ugomba gukata iburyo gusa. Bino byapa ukunda kubikoresha niyo hari igihe habaye nk'impanuka, ikimodoka kinini kikaba mu muhanda kikawufunga, bikaba ngombwa ko bayobya umuhanda. Baba bagomba gushyiraho bino byapa bitegeka icyerekezo ugomba guhita ujyamo. Rero niyo mpamvu ibonye hari kino ugomba gukata iburyo gusa, ntabwo wemerewe gukomeza imbere, ntabwo wemerewe kuba wajya ibumoso, ugomba gukata iburyo gusa. Bino byapa ni ibyapa bitegeka. Urumva ko no mu gisubizo ubwacyo gitegeka kata iburyo gusa. Urumva nacyo kirategeka. Ndizera ko muzi guhitamo rero se, ndizera ko muzi kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikuri cyo ni ikibazo cya 7. Kibaza ngo ikitegereze neza. Kirabaza ngo utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda, ukingirijwe n'imodoka ihagaze, ni iki wakora? Utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda ariko hari imodoka ihagaze igukingirije. Ese wakora iki uri umuyobozi w'ikinyabiziga? Hano ni ibisubizo bine baba baduhaye kuri buri kibazo, uhitamo kimwe cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uraza kugira kuri 20 nka kino kizame kiba kimaze gukorwa kano kanya. Aravuga ngo guhagarara hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza. Mbega ngo kwihuta wegera imbere aho ushobora kureba ugafunga ikindi cyerekezo. Sega ngo gutegereza abanyamaguru bakakumenyesha ko nta kibazo wakata. Ndeka ngo guhindukiza imodoka vuba kugira ngo ushake indi nzira wakoresha. Ese uba ugomba gukora iki uri umuyobozi w'ikinyabiziga? Hano ibisubizo bine baduhaye, ndizera ko isomo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko isomo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisomo cy'ukuri nta kindi, ubonye ngiye kukivuga utari wamara kugihitamo, wahagaritse video kugira ngo wizere neza ko amanota ugize ari wari kugira nka kino kizame kiba kimaze gukorwa. Rero hano isomo cy'ukuri nta kindi ni A, ugomba guhagarara
hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza. Guhagarara, hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza. Ndizera ko uramutse guhitamo A, ndizera ko uramutse kuyandika ku gapapuro. Nkomeje gushimira abantu muba mwavuye gukora mukagaruka mukadushimira, haba byandika muri komenti, haba duhamagara, haba twandikira kuri WhatsApp, bituma tubona ko hari ikintu turi gukora. Niyo mpamvu ikizami cyose gikozwe nta handi uba wagisanga uretse kuri Rwanda Driving College TV. Wowe ikintu uba usabwa kugira ngo ujye uhita ukibona ni ukujya aho hasi handitse subscribe ukahakanda. Ikintu cyose nkiza ukajya uhita ukibonera ku gihe, wazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Ikibazo cya munani kikabaza ngo mu gihe uri mu rugendo rurerure mu muhanda uromberejeho ibice byinshi, niki wagora mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi? Murabizi neza hari umuntu utwara nko kuva mu gitondo akagera nimugoroba. Turi abantu ntabwo turi imashini, ushobora kugira ibitotsi. Ese uri umuyobozi w'ikinyabiziga utangiye kugira ibitotsi, ese uba wakora iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo icy'ukuri cyanyacyo cyandika ku gapapuro. Aravuga ngo gucuranga muziki cyane, mbega ngo kwihuta cyane kugira ngo usoze urugendo vuba, sega ngo kuva mu muhanda uromberejeho ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye, ndeka kubwira ngo nta gisozi cy'ukuri kirimo. Ese uba ugomba gukora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ugize ibitotsi kandi utwaye ikinyabiziga? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, ndizera ko isomo cy'ukuri bamaze kucyandika ku gapapuro, ndizera ko bamaze kugihitamo. Ikintu uba ugomba gukora ni kimwe. Ni ikihe? Uba ugomba, hano isomo cy'ukuri nta kindi ni C. Uba ugomba kuva mu muhanda uromberejeho ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye. Ndizera ko rero waramutse guhitamo C, ndizera ko uramutse yandika ku gapapuro, kuko murabizi utwaye ikinyabiziga ufite ibitotsi byaguteza ibyago. Bino byago haba harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu muba mugomba kwitonda mukitwararika. Ikibazo cya 9 kirabaza ngo iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, uretse amapaki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ku bihe bipimo? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Aravuga ngo metero 2 n'ibice 50, beka ngo metero 2 n'ibice 75, seka kubwira ngo metero 3, deka kubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kino kibazo bagiye kugihindura mu bundi buryo, barafata zino metero bazishyire muri santimetero, bavuge ngo A santimetero 250, B santimetero 275, C santimetero 300, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nibaramuka bagihinduye gutyo ntibizakugore. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyembwa bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri cyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira kuri 20 nka kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Ndizera ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, metero 2 n'ibice 75. Ndizera ko aramaze kugihitamo, ndizera ko kiramaze kije mu kizami muri bukore mu kanya wahita ugikora. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze aho banyura bazengurutse? Mwebwe mu ndimi z'amahanga murabita ngo ni muri rompwe. Ugeze ari kuri rompwe, ese uba ugomba gukora iki uri umuyobozi w'ikinyabiziga? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo icy'ukuri cyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira kuri 20. Aravuga ngo tangizira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazengurutse, mbega ngo tanga inzira ku binyabiziga biremereye gusa. Seka kubwira ngo tanga inzira gusa niba uri mu nzira ya 2 n'iya 3 isohoka, deka kubwira ngo komeza kuko abandi bayobozi b'ibinyabiziga bagomba kuguha inzira yo gukomeza. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyembwa bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko igisubizo cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko amaze kucyandika ku gapapuro. Rero iyo hari abanyura bazengurutse, ikintu uba ugomba gukora hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni atangiza ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Ndizera ko uramutse guhitamo A, ndizera ko uramutse kuyandika ku gapapuro. Utari wayihisemo ibibazo biragaruka, ndizera ko nikiramuka kije mu kizami urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo ni iyihe feri ituma imodoka igenda buhoro kandi igahagarara ku buryo bwizewe bubangutse kandi nyabwo, uko imodoka yaba yikoreye kose, yaba igeze ahacuramye cyangwa ahaterera? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo icy'ukuri kimwe. Aravuga ngo feri y'urugendo, mbega kubwira ngo feri yo gutabara, seka kubwira ngo feri yo guhagarara umwanya munini,
D kakubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese ni iyihe feri ituma imodoka igenda buhoro kandi igahagarara ku buryo bwizewe bubangutse kandi nyabwo, uko imodoka yaba yikoreye kose, yaba igeze ahacuramye cyangwa ahaterera? Ese mwa bino bisubizo bine urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Mwa bino bisubizo bine baduhaye, ese hano igiso cy'ukuri ni A, feri y'urugendo? Ese hano igiso cy'ukuri ni B, feri yo gutabara? Ese hano igiso cy'ukuri ni C, feri yo guhagarara umwanya munini? Cyangwa se hano igiso cy'ukuri ni D, nta giso cy'ukuri kirimo? Rero ndizera ko amaze guhitamo igiso cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni A, feri y'urugendo. Ndizera ko uramaze guhitamo rero A, ndizera ko uramaze kuyandika ku gapapuro. Utari wahisemo, ibibazo biragaruka, niyo mpamvu dukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa. Ndizera ko wahita ugikora kiramutse kigarutse. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo ibizirikisho by'iminyururu cyangwa by'inziga kimwe n'ibindi by'ingoboka bikoreshwa gusa igihe nta kundi umuntu yabigenza kandi nta kindi bigiriwe uretse gusa kugira ngo ikinyabiziga kigere aho kigomba gukorerwa kandi nturenze na rimwe kilometero 20 mu isaha. Ibyo bizirikisho bigaragazwa ku buryo bukurikira. Bigaragazwa ku buhe buryo? Hano ni ibisubizo bine baduhaye, hitamo icy'ukuri kimwe ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo agatambaro gatukura kuri santimetero 50 z'umuhanda. Beka ngo ikimenyetso cy'itara risa n'icunga rishije. Sega ngo icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 20 kuri buri ruhande. Deka kuvuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko amaze kugitamo igiso cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 13. Kirabaza ngo icyapa cyerekana ahantu hagenewe guhagararwamo n'imodoka nini zigenewe gutwara abantu kirangwa n'ubuso bw'amabara akurikira. Ubuso bw'amabara asate, aravuga ngo ubururu. Beka ngo umweru. Seka ngo umutuku. Deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ibibazo biragaruka, mbibutsa ko na kode ziri kuboneka waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 078 9 35 16 26 tugufashe kubona kode mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online, uri kure bitagukunda guze twigane mu ishuri, turakwigisha waba uri hose mu gihugu kandi wagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari iki? Hano igiso cy'ukuri rero nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 14. Kirabaza ngo icyapa cyerekana ko inzira gitewe mu ntangiriro idakomeza kigaragazwa n'ikirango cyangwa ikimenyetso cy'amabara akurikiye. Bavuze bundi ngo ikirango no kuvuga ngo ikimenyetso byose aba ari kimwe. Ese kino cyapa kigaragaza ko inzira idakomeza kirangwa no kuba gifite ibirango by'amabara asate. Ujye kuvuga amabara agize ibyo birango. A iravuga ngo umutuku, A iravuga ngo umukara n'umutuku, B kakubwira ngo umukara n'umweru, C kakubwira ngo umweru n'umutuku, D kakubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Urabona ko ibyapa bakunda kubibaza haba mu buryo bw'amagambo haba mu buryo bw'amashusho. Niyo mpamvu ari ingenzi kureba iriya video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Ndizera ko hano bamaze guhitamo igiso cy'ukuri, ndizera ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C, aba ari umweru n'umutuku. Murabizi kiriya kirango kiba kimeze nka T, akarongo kazamuka ari umweru, ako hejuru gatambitse gasa umutuku, kakwereka ko inzira giteyeho mu ntangiriro idakomeza. Kubera iki bagishyiraho? Aba ari ukugira ngo utegera ku iyo nzira ukagira ngo ni inzira ya bugufi, ukaba wayicamo wagera imbere ukabura umuhanda. Bakagishyiraho rero kugira ngo nukibona umenye ko inzira giteyeho mu ntangiriro idakomeza. Murabizi bino bimenyetso, ibyapa byose bishyirwa mu mihanda aba ari byo kugira ngo byorohereze umugenzi cyangwa umuyobozi w'ikinyabiziga uri gukoresha inzira nyabagendwa, binamurinda ibyago. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho. Aha hakurikira hehe? Araba ngo mu nsisiro gusa. Beka ngo hegera inyamaswa zikurura. Sega ngo hafi y'amatungo. Deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho he? Hano ndakeka ko bamaze guhitamo igiso cy'ukuri, ndizera ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta giso cy'ukuri kirimo? Ubundi neza kino kibazo barongera bakakikubaza kimeze gutya, ariko bakavuga ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Bagishyiraho mu nsisiro cyangwa ahandi hose uzahita uhitamo
iyo nyuguti ivuga ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose ikunda kuba ari a, ariko nibashyiraho mu nsisiro gusa uzahita uhitamo ko igiso cy'ukuri ari d, nta giso cy'ukuri kirimo, kuko zino mburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Nibavuga mu nsisiro gusa uzahita uhitamo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hari abantu baba batazi ngo mu nsisiro ni ahantu hameze ute. Wenda reka mbahe urugero kwa iriya mihanda yo mu nsisiro, aba ari turiya duhanda duciye mu makaritsiye yacu dutuyemo, uba usanga imodoka icamo agashyira nk'iminota 20, hagacamo indi, agashyira nk'iminota 10, hagacamo indi, agashyira nk'iminota 20, hagacamo indi, agashyira nk'iminota 25. Iriya niyo bita imihanda yo mu nsisiro, iriya bidakunda gukoreshwa ino yo mu ngo zacu. Usanga ibinyabiziga by'abahatuye ari byo bikunda kuba biri gucamo. Rero mu nsisiro mu zindi ndimi z'amahanga ni nko kuvuga ngo muri karitsiye, ahantu hatuwe n'abantu, nko mu mudugudu hatari inzira nyabagendwa. Hano rero igiso cy'ukuri nta kindi ni d, nta giso cy'ukuri kirimo. Ndizera ko uramutse ukihitamo, ndizera ko uramutse ukiyandika ku gapapuro, utari wagisemo ndizera ko kiramutse kije mu kizamuri bukore wahita ugikora. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo uburemere ntarengwa bwemewe ntishobora kurenga 1/2 cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikurura nubwo umuyobozi kuri romoroki zikurikira. Izihe romoroki? Aravuga ngo romoroki ifite feri y'urugendo, mbega ngo romoroki idafite feri y'urugendo, sega ngo romoroki itarenze ibiro 750, ndeka kubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hari igiso cy'ukuri nta kindi ni b, romoroki idafite feri y'urugendo. Ndizera ko uramutse guhitamo rero b, ndizera ko uramutse kuyandika ku gapapuro. Utari wahisemo nikiramuka kigarutse mu kizamuri bukore mu kanya, ndizera ko urahita ugikora. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo kikabaza ngo amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125. Aravuga ngo muri metero 100, b kavuga ngo muri metero 75. C kakubwira ngo muri metero 25, d kakubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo a ikaba atari igiso cy'ukuri, b ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na c ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese wowe hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye? Itegeze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kujya kuri 20 nka kino kizami kiba kimaze gukorwa aka kanya. Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni b, metero 75. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 18 kirabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibintu bimeze bitagishoboka kubona muri metero 200 ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50 iyo bigenda mu nzira nyabagendwa bigaragazwa ku buryo bukurikira. Hano iyo bavuze inzira nyabagendwa ni kimwe no kuvuga ngo umuhanda, bigaragazwa ku buhe buryo? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo icy'ukuri kimwe ucyandika ku gapapuro. Aravuga ngo inyuma ni amatara 2 atukura, mbega ngo iyo bibaye ngombwa no kumera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumbarare risa n'icunga rishije cyangwa ry'umuhondo. C kavuga ngo a na b ni ibisubizo by'ukuri, ubwo a ikaba ari igiso cy'ukuri, nyuma ni amatara 2 atukura, na b ikaba ari igiso cy'ukuri iyo bibaye ngombwa no kumera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumbarare risa n'icunga rishije cyangwa ry'umuhondo, mu gihe d iri kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo a ikaba atari igiso cy'ukuri, b ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na c ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye? Itegeze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko amaze guhitamo igiso cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni c, a na b ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo a iyo wayikoze iba ari igisubizo cy'ukuri ariko baguha 0, iyo wahisemo b iba ari igiso cy'ukuri ariko baguha 0. Uba ugomba guhitamo inyuguti ivuga ko byombi biraba ari ibisubizo bya nyabyo. Hari igihe umuntu aguhamagaye akakubaza se nta n'igice baguha,
mu gihe wahisemo nka A cyangwa mu gihe wahisemo B n'ubundi ko bari igisubizo cy'ukuri. Ni sisiteme iri kugosora, iyo utahisemo igisubizo cya nyacyo aba ari 0. Ugomba guhitamo rero se ivuga ko byombi ari ibisubizo bya nyabyo. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka. Ibintu mukunda kubibona, ukabona umuyobozi yavuye ku pikipiki ari kuyisunika. Ese uba ugomba kumufata nkandi? Hano nkunda kubibona cyane cyane hano mu mujyi wa Kigali, nta nubwo wagenda ibirometero bingahe utabonye umumotari cyangwa undi muyobozi w'ikinyabiziga ari kugisunika. Ese uba ugomba kumufata nk'iki? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, hitamo igisubizo cy'ukuri cyandika ku papuro. Araba ngo umunyamaguru, B ngo umuyobozi w'ikinyabiziga, C ngo umugenzi, D ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Umunyamaguru n'umuyobozi w'ikinyabiziga bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Ese uba ugomba kumufata iki mu gihe ubonye umuyobozi yavuye ku pikipiki ari kuyisunika? Ndizera ko wamaze guhita igisubizo cy'ukuri, ndizera ko wamaze kucyandika ku papuro. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ugomba kumufata nk'umuyobozi w'ikinyabiziga nubwo ikinyabiziga cye cyaba cyamupfiriyeho. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajijwe uyu munsi. Kirabaza ngo icyapa gikoze mu ishusho ya mpande 3 kimenyesha. Kino cyapa bakunda kugishyiraho mu mihanda. Ese kiba kimenyesha iki? Kino cyapa nukibona kizaba kimenyesha iki? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, hitamo icy'ukuri kimwe. Araba ngo ibyago, B ngo ibibujijwe, C ngo ibitegetswe, D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Kino cyapa kiba gisobanura iki? Gikozwe mu ishusho ya mpande 3. Ese kiba kimenyesha iki? Umuyobozi w'ikinyabiziga. Ndizera ko amaze guhita igisubizo cy'ukuri, ndizera ko amaze kucyandika ku gapapuro. Kino cyapa rero kiba gisobanura igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ibyago. Kino cyapa bakunda kugishyiraho nk'ikinyabiziga cyakoze impanuka kikaba kiri mu muhanda cyangwa cyapfiriye mu muhanda, ukabona bashyizeho kino cyapa cya mpande 3 gitukura. Nukibona uzamenya ko kiri kukumenyesha ko hari ibyago, ugomba kureba ingamba urafata, zaba izo kugabanya umuvuduko cyangwa izo kuba uhagaze bitewe n'icyo cyago ukuntu gishobora kuguteza ingaruka mu gihe waba utabyitonde. Ndakeka ko wamaze guhitamo A, ndizera ko wamaze kuyandika ku papuro. Ndizera ko kino kizame dukosora ari ikintu kikufashije. Ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, nta muntu uba utabikeneye. No kugira ngo rero uzakore rimwe uhita utsinda, ikintu uba usabwa jya aho hantu handitse subscribe hakande. Ikintu cyose kiraho ari icyagufasha kujya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, uzajya uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizami kiba kimaze gukorwa, yaba ari amasomo ngenda bashyiraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, yaba kiriya kibazo nkunda gupostinga, abantu benshi bambwira ko bakunda kubibona byagarutse mu bizame byabo. Kugira ngo rero ujye uhita ubibonera ku gihe, ujya aho hantu handitse subscribe ukahakanda. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online, uri kure bitagukunda uze twigane mu ishuri, twandiki cyangwa uduhamagare kuri 078 935 16 tubigufashemo. Uri mu mujyi wa Kigali ukeneye kwiga umunsi umwe, umunsi ukurikiyeho ugahita ugenda ugakora, twandiki cyangwa uduhamagare kuri 078 935 16 tuze tukurebe. Tuba tugomba kwigana turi kumwe. Ariko uri na kure twakwigisha mu buryo bwa online. Urabizi haje ikoranabuhanga, mba nakwigisha uri kure, dusa nkaho twicaranye, nkusharinga screen ya computer, ikintu tukajya turakivaho ari uko ucyumvishe. Uri hafi gukora, jya urakosora kino kizami cyose kiba cyakozwe, ibibazo bikunda kugaruka. Niyo mpamvu usigaye ubona hamwe na Rwanda Driving College TV abantu gukora rimwe byabaye nk'umuco. Rero ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, abantu muri gukora amahirwe masa, kandi ibyiza byose nibyo tubifuza.